ndagusuje nkwifuriza ibihe byiza ndetse mboneho akanya ko kwifuriza ikaze we wese mu kubana natwe nkwibutse ko iyi ari Kigali News komisho gukurikira akaba ari ryo shakira urukumbi ry'amakuru yisewe mu Rwanda kuri ubu mu Rwanda humvikanye inkuru ibabaje cyane aho umuyobozi ukundwa na benshi kuri ubu inkuru byamutangajweho ko uyu yamaze kwitaba Imana mbese umuyobozi witabye Imana ninde mbese byagenze gute kugira ngo uyu muyobozi yitabe Imana byaba byagendekeye gute uyu mugabo kugira ngo aze kuba yakwitaba Imana mbese ubuyobozi bwaba butangaza iki kuri iki kibazo abaturage batandukanye bagaragaje agahinda gakomeye mbese byaba byatewe n'iki cyangwa se byaba byaturutse kuki ibi ni ibikubiye mu makuru twaguteguriye icyo tugusaba nuko wadutera inkunga uyu munsi ukareba munsi iki kiganiro handitse ijambo subscribe cyangwa abone ugakandaho nakazugira kahaza ugakande kugira ngo ushimangire ko byiteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kuzakibona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi reka dufata akaruhuko gato ubundi tuze tukuvira muzini muzingo iby'urupfu rw'uyu muyobozi wababaje abantu batandukanye Nongeye kuguha ikaze nk'ibisanzwe iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira iri ni ryo shakira urukumbi ry'amakuru yisewe mu Rwanda kuri ubu inkuru ibabaje cyane yumvikanye mu gihugu cy'u Rwanda aho umuyobozi usanzwe ukundwa n'abantu batandukanye yaje kwitaba Imana ibintu byashenguye imitima y'abaturage ndetse n'abandi bayobozi bayoboranaga n'uyu muyobozi bakaba bagize intimba ikomeye ndetse bikaba ari ibintu byababaje cyane bikagaragazwa n'impande zitandukanye amarangamutima ni yose kuba muzi mu karere ka Nyabihu niho iyi nkuru yumvikanye aho abaturage batandukanye ndetse n'abandi bayobozi muri kano karere bashinguwe bikomeye cyane n'urupfu rw'uwari umuyobozi cyangwa se igitifu w'umurenge wa Rukera uyu mugabo witwa Byukusenge Emmanuel niwe wari usanzwe ari umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rugera usanzwe uherereye mu karere ka Nyabihu uyu mugabo rero niwe waje kwitaba Imana ndetse akaza gupfa urupfu rwateye abaturage batandukanye abayobozi b'akarere imirenge ndetse n'abaturage cyane cyane ba hano i Rugera ya uyu mugabo yarasanzwe ayobora bakaba bashinguwe bikomeye cyane n'urupfu rw'uyu muyobozi bikekwa yuko rwaba rwaturutse ku burwayi nk'uko byagiye bitangazwa n'abatanze aya makuru y'urupfu rwa Byukusenge yamenyekanye ku wa kabiri ku itariki ya 12 Ukuboza 2023 mu masaha ya nimugoroba biza kuvugwa ko yabasize uburwayi yaramaze amezi hafi 4 yivuriza mu bitaro bigiye binyuranye bishingiye ku kuba uyu mugabo ngo yararwaye bikomeye Byukusenge wayoboraga umurenge wa Rugera yatangiye kuyobora guhera mu mwaka w'2021 abamuzi bavuga yuko aho yagiye akorera hose yarangwaga no gukorera hamwe na bagenzi be ndetse n'abaturage ku buryo n'ibipimo mu mihigo by'abaga biri mu myanya y'imbere ndetse uyu mugabo ngakaba yashimwaga bikomeye cyane n'abasanzwe bamukoresha ndetse n'abaturage bose bakaba bamufataga nk'umuntu w'inyangamugayo ndetse nk'indakemwa haba mu mico ndetse no mu myifatire umwe mu bayobozi bakoranye nawe yagize ati kubona ibyo navuga kuri Byukusenge ni ikintu kingoye cyane kuko rwose yari umuntu w'Imana nk'uko n'izina rye ribisobanura twabyukanaga mu gitondo cya kare tukajya mu baturage tukabakangurira kwitabira gahunda za leta nko kwishyura mitiweli ku gihe uburyo rero yakoragamo ubukangurambaga yafaka mu baturage bose hanyuma agahita ahitira kuri sako bakishyura bakivuza ndetse ibi byose bigakorerwa ku gihe yari umukozi ubona yuko ashishikajwe cyane n'inshingano yaragijwe ndetse ahantu hose yagiye ayobora imihigo yabaga ari mu myanya y'imbere
rero nago byanyorohera kubona icyo namusobanuraho kuko yari umugabo w'imfura cyane kandi wakundaga ibyo akora ndetse agakora cyane ashyizeho umwete kugira ngo imihigo akomeze kuyesa. Ubwo rero icyo navuga ni uko Nyagasani akwiriye kuba yamwakira mube kuko Byukusenge yari imfura cyane. Byukusenge yaguye mu bitaro bya kaminuza bya Kigali CHUK aho yari amaze iminsi ari naho arwariye arembye bikomeye. Byukusenge yahawe inshingano zo kuyobora umurenge wa Rugera n'ubundi yarabanje kuyobora umurenge wa Muringa cyangwa se umurenge wa Muringa arangije aza no kuyobora umurenge wa Rurembo iyi yose ikaba iherereye mu karere ka Nyabihu. Kuri ubu atabarutse asize umugore n'abana batanu gusa abaturage batandukanye bagaragaza agahinda gakomeye kubwo kubura uyu muyobozi. Bavuga yuko abeza ngo batarama ndetse ngo bigoye cyane kuba babyumva ndetse bakemeza yuko ibi bintu bizabagora bikomeye kuba bazabona undi muyobozi umeze nk'uyu nguyu nk'uko aba baturage bagiye babiganiriza itangazamakuru. Umwe mu baturage utifuje yuko amazina ye yajya ahagaragara yatangarije itangazamakuru ko ikintu gikomeye azahora iteka yibukira kuri uyu muyobozi ngo ni ukuntu yicishaga bugufi akemera kujya mu baturage agakora ibintu byose nk'uko bigombwa ngo mu gihe abandi bayobozi b'imirenge ngo ubusanga ari abantu bishyize hejuru ndetse ngo badakora ibintu nk'uko bikwiriye. Usibye kuba kandi abaturage batangaje ibi, bamwe mu bayobozi baka karere ka Nyabihu bemeza yuko babuze umukozi w'ingenzi ndetse bakavuga yuko ibi bintu bahuye nabyo ari ikibazo gikomeye. Icyo akora icyo basabira uyu muyobozi ngo ni uko Imana ikwiriye kuba yamuhereza iruhuko ridashira ngo kuko ari umugabo wabaye intwari kandi akaba yarakoze ibyo yagombaga gukora mu gihe cyose yarakiri ku isi ndetse gifite uburyo bwo kubikoramo. Iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira. Iyi ni inkuru iteye agahinda y'urupfu rw'umuyobozi wo mu Rwanda rwumvikanye mu karere ka Nyabihu bigatera intimba n'agahinda abantu batandukanye. Ibi ndetse nkwibutse ko muri aya makuru twakugejejeho abayobozi batandukanye ndetse n'abaturage bagaragaje agahinda kabo ku byerekeye urupfu rw'uyu muyobozi. Turagusaba ko wadutera inkunga uyu munsi ukareba munsi y'iki kiganiro ahanditse ijambo sabone cyangwa subscribe ugakandaho n'akazugera kahaza ugakande kugira ngo wemeze ko by'iteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi. Nimukomeze mugire ibihe byiza kandi muri byose turabifuriza ko mwahaha kandi mukaronka. Nimugire amahoro ya Nyagasani.